Bahayikaze ahano mu karere ka Musanze niho amagare agiye guhagurukira kuri etape ya gatanu ya Tour du Rwanda igiye gukinirwa I Musanze aho abakinnyi bari bube basiganwa aho buri mukinnyi ari bube asiganwa nibihe ibizwi nka individual time trial ubwo ni etape nk'iyatangiye Tour du Rwanda ejo muri ku cyumweru yavaga BK Arena yerekeza convention ariko bo none bari ikipe ubu ngubu bwo n'umuntu kugitike bivuze ko buri mukinnyi ari imenya ni etape y'abanyarwanda bakaniyemo kuko ku munsi ejo tuvugana nabakinnyi bagiye batandukanye muri Java Innovotech bari kuvuga yuko ari etape babariye cyane ndetse bakaniye bashaka kugerageza amasegonda arindwi ari hagati ya Penjin Renenick wambaye umwenda w'umuhondo kugeza ubu ngubu ndetse n'umunyarwanda uza hafi ari we Mugisha Moise barebe yuko babigabanya amasegonda arindwi akaba yavamo nakazi gakomeye cyane n'umugi bazi ni wabo w'igare ni wabo w'ibirunga etape bakaba banayise kwita izina niba ruko ngoko nabigusobanura iyi ni Je Sports Kamakawa turi kumwe na byiringiro ze ndetse na mugezi wa Jado dukuze ngo ayikaze muri iki gitondo mu karere ka Musanze baramutse neza oze meze neza nta kibazo harya bavuga ngo iki muri cyakirimo cyahano ariko ndabona ko ikirere ari kizima nta kibazo na kimwe twitegure ko turabona etape nziza yego abaturage ni benshi hano mu karere ka Musanze nkuko muri kugenda mubibona wenda twirukanse tudatinze mu bintu byishe etape yo ku munsi wejo nabwo n'umundi yasojwe Penjin Renenick yongeye kwisubiza umwenda w'umuhondo arawambara bwa mbere bwa kabiri ariko bibaye ku nshuro ya mbere yuko umukinnyi yisubiza amayo jone navuga ko yari etape iteye mu byukuri byagenze gute hari igitunguranye cyabayemo bo nago habemo gutungurana na etape igoye nubwo wenda itari ndende kuko yari ibirometero 93 nago byari byinshi ariko yari igoye ni ikipe ya Quick Step yongeye kwerekana ko ari ikipe ikomeye uyu mwaka buryo ikipe ya Orto bari ikipe ikomeye nago bari ikipe nk'izi ngizi zisanzwe uko ya controle tour nkuko byari byitezwe birangira ko kwinashobeye gutanga amayo jone Nago impamvu bigaragaza ko byari bikomeye nuko uwitwa Naturungira ngo aramubonye no mu Faransa w'ikipe ya Delta Energy yatatse akirikare kandi n'umukinyi ukomeye cyane n'umukinyi ushobora kwijyana n'umukinyi ufite experience wakinye za Tour de France akina za La Vuelta muri Espagne akina za Giro d'Italia yigeze gutorwa nk'umukinyi mwiza ukiri muto w'umwana muri Tour de France yose nuko ngo afite iyo experience kugenda kwe buriya byasabye ikipe ya Quick Step gukoresha imbaraga nyinshi kuba niyo yari yoboye peloton kugira ngo ibe yamugarura biza no kurangira imugarura ariko yamugaruye amaze igihe kirekire ayoboye ko yoboye hafi isaha irenga ibirometero 50 byose ari imbere bikwereka uburyo turiye ku munsi w'ejo yari isa nk'aho yari igoranyemo gusa byarangiye nyine n'ubundi birangiye muri sprint icyatunganye kurusha ibindi byose ni uko n'uwitwa Jonathan Restrepo Valencia usanzwe tuzi ku ma sprint hano muri Tour du Rwanda kuko neje yabikore ko ari etape ya kenshi yongiye kwerekana ko ari igihangange atsindirwa ku murongo Kwaje gutsindwa na William Rosself Jr waza kongera kwibutsa abanyarwanda ko baramuza n'ubushize ari abaye wa gatatu muri Tour du Rwanda urabona ko ari cyo kintu cyaje gutungurana ko basoje muri sprint byaragaragaraga ariko kumva ko Restrepo Valencia atsindirwa ku murongo ntago byari bisanzwe yego ruko nguko byagenze kuri etape ya kane yari iri kuva Karongi yerekeza Irubavu uyu munsi turi mu karere ka Musanze abakinnyi bagiye gusiganwa nibihe buri mukinnyi wese nahoze numva muri cyakegeranye dukorera cy'umunsi ugati buri mukinnyi ari imenya nkuko yaje ku isi umwe ubwo n'uyu munsi buri wese araba akina ari umwe ni etape iteyite abahaguruka baraguruka no mu karere imbere y'isoko berekeza hehe ni etape mu byukuri uyu munsi iteyite iribuze gukinwa iyo etape ni etape ya Tour du Rwanda burya abantu bose abantu benshi bashobora kwibwira ko ari etape isa nkaho ari etape yoroshye kuko ni 13 byonyine bihaguruka kandi Musanze bisi basoreza hari ya mukinijyaho asanzwe yabereye igikorwa cyo kwita izina ariko niyo etape ya Tour du Rwanda abantu bose baje mu Tour du Rwanda no mwaka bavuga ko ino etape yo kuwa kane iyi Musanze ariyo etape izatanga uzatwara Tour du Rwanda tukubera iki ama etape yo Tour du Rwanda no mwaka ni barabikurikiranye ama etape magufiya amatape magufiya biragoye kuba ari umukinnyi washyiramo ikinyuranyo kuko abakinnyi niyo mpamvu n'abakegeranye siko hari nk'abakinnyi bagera ku 10 banganya ibihe berejeje kubera ko nta muntu ushobora gushyiramo ibihe binini nta muntu ushobora gukora ishape ngo agende ashyiremo iminota ibiri ashyiremo ingahe abandi bazamukurikiye amatape yose yasojwe muri sprint yose bivuze ko imibare yonyine isigaye niyo kuza gushyiramo iminota kuri uno munsi ku mukinnyi kuba ari buzende wenyine ashobora gushyiramo n'umunota umwe urebye nabi akaba yagushyiramo iminota ibiri niyo mpamvu uyu munsi uri buze turusha ko gusipoza kubona umukinnyi uze gutwara Tour du Rwanda uno mwaka abakinnyi bari imbere yaba uyu muhorande n'ubundi wa mbere
ndetse na junior bakinana mu ikipe ngose bazi kunyaruka twarebonye no kuri etape ya mbere hari ikigero ko ikipe yabo yaje kuba ya mbere muri contre la montre par l'équipe urumva bose bazi kwihuta ongeraho uyu musore restropo ku munsi waje wagereye ku murongo nawe bakamusigira ku murongo nawe banganya ibihe nawe azi kwihuta n'umunyarutse aramutse yazamutse neza ashobora gushyira mu munota umwe kuri abangaba uze gushyiraho no munyaritere afairi bavuga ko eritere ngo yanze Nai mivuga ariko niba atari kwikina abanyaritere bako yanze kwataka ikipe ya quick step kugira ngo ikino kibita yitinyida igashyiramo imbaraga nabo ngo bizeye ko uyu munsi uyu mwana wabo ari buze kuko azi mu sprinter nawe azi kwihuta ari buze kuba yashyiramo iminota kuri bano bakinyo babiri ikipe ya quick step bigaragara ko urumva ni imibare kuri buri ruhande rwakoze kugira ngo ariko haze kore kutwa tudi Rwanda gusa ikibabaje wende nkuri tari nziza wende umuntu yavuga ko kubanyarwanda ari wavuga ngo risakire kuko abakinye cyo mu Rwanda ntaga ari abanyarutse yaba mugisha muhize niwe wa mbere wahoze nabivuga niwe wa mbere ku rutonde aza kubanza gushubira kare muri rusange yari asigwa amasegonda arindwi ariko uyu munsi afite impungenge ko ashobora kujyamo iminota noneho ashobora kujyamo iminota ku buryo nazanzoza umuntu yatekerezaga ati reka ntawamenya ejo kuri uko bazasoreza harya hejuru muri Norvege nako kuri mu Kigali cyangwa se ku cyumweru basoreza muri za Norvege bajya ku irebero ubona ko wenda ashobora kuza kugabanyamo bya bihe uyu munsi bishobora kurangira mushyizemo iminota ibiri kuko ntabwo nawe yarabyivugiye ko ahantu hatambika cyangwa se hano kugenda ntabwo ari ibintu bye abanyarwanda uyu munsi ushobora gusanga batakaye kurushaho ariko by'umwihariko imibare muri barabakinnyi nka barindwi hejuru bose bazi kwitwara bose azi kwihuta kandi bose kanino etape kugira ngo haze kuba muzatwara Tour du Rwanda yego nuko nguko bihagaze kuri etape y'imusanze reka rero twebwe tuyitegereze ni ibirometero 13 byonyine ntago ari ndende rwose irahaguruka mu kanya ku isaha y'isaa saba nibwo umukinnyi wa mbere arabagiye bagende rero bahana ibihe buri mukinnyi agenda asiganwa n'ibihe turi buze gusoreza mu kinigi ubwo nabwo tuze kongera guhura mu kinigi ingi ni jsport igihe.com niho uri busange gahunda zose z'igare ku mbuga nkoranyambaga wegumye dukurikire Tour du Rwanda twe turahababereye 5 kwa 5